mu myaka 5 iri imbere ubwo ni kuri ya 30 urifuza kuzibona he twaganiriye mu myaka 5 ishize ugitangira ku munsi wa mbere turimo turaganira imyaka 5 irashize ndashaka none numva icyo nzakubaza kuri myaka 5 iri imbere kwanza uzabanza umbaza urugo urugo cyangwa saho ndugeze niba nzaba nararubona sibyo kuko ndashaka kugenda etape par etape sibyo icyo gihe ndumva nzaba nshyitse kubona kabisa na naba nkawe sibyo icya kabiri uzambaza uti uzindirimbo baremba ngo ariko ndirimbira ati nacho tangero nacho bas oke ndirimbo baremba ngo I have a malaika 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 fie malaika yeah yongi yo bari yumvise nara yumvise cyane ariko iyo nitaranya na bofu imbafite mu mutekano ruhukira mu mahoro Ivan Buravane amarira ni menshi ku muryango inshuti n'umuntu wese wamenye Ivan Buravane yaramaze imyaka 7 mu muziki w'u Rwanda yitabye imana mu rukerera wo kwa 17 kanama 2022 aguye mu bitaro byo mu Buhinde aho yari yaragiye kwivuriza mu itangazo ryasohowe n'abashinzwe kurebera inyungu ze bahabije yuko Ivan Buravane yazize indwara ya kanseri yaramaranye iminsi kuva yasohora indirimbo iheruka yise Big Time Ivan Buravane yahise afatwa n'indwara atangira kwivuza ku itariki ya 2 Nyakanga uyu mwaka nyuma y'icyumweru ari kwivuriza mu bitaro byitiriwe umwami Faisal yaje gutaha icyo gihe yavugaga yuko yiyumva nk'uwakize ariko nyuma y'iminsi mike ya ajyanwa mu Buhinde ari naho yaguye Buravane yavutse ku itariki 27 y'ukwezi kwa kane mu 1995 ni bucura mu muryango w'abana batandatu akaba umubyara w'umuhanzikazi Sini nanone ni umwuzukuru wa Sayinzoga Galikan wabaye intore y'ikirangirire ku ngoma y'umwami Rudahigwa ndibuka kuri kwisabukuru yanjye y'imyaka 20 nibwo twatangiye kubwira natumiye inshuti n'abavandimwe ndababwira nti muze mfite ikintu nshaka kubabwira ko nkunda gukora ibintu turi ku murongo umwe n'abantu bandi hafi icyo gihe narubona nibwo nari nyiva muri korali yo nari ntaranayisezera kuko nagiye kwisezera nyuma yaho indirimbo muri studio nari namaze kuyirangiza iyo nshaka guheraho ndi gutanguranwa n'uko iyo anniversary yanjye igera tariki 27 kuko nyigira rimwe na mukuru wanjye nawe yigira 24 rero iyo ari fete turazihuza urumva para fete ndababwira nti nujuje imyaka 20 sinyira umutini icyo gihe haruko n'ubunezerewe wumva bavuye muri za tin urumva ndababwira nti ngiye gutangira akazi n'akazi kuko nibyo nshaka kugira ubuzima bwanjye nibyo nahisemo icyo nifuza ni kimwe support yanyu kunshyigikira ndabibasaba papa wanjye araraho mama wanjye araraho abavandimwe banjye bari bahari inshuti zari zihari ndabaririmbira mbakorera show kuko yari show ya mbere nari mfite abahungu twaririmbanaga banacuranga banadukoraga concert mu rugo k'inshuti n'abavandimwe ndababwira nti rero ndashaka ko musupportinga mu buryo mushoboye mu kazi wanyu banasohoye indirimbo ujye yumvisha mugenzi wawe mbwira uti dore umuntu tubazaniye ari mu kazi ntangira gutyo ndabibabwira barambwira bati kuraje ntekereza ko nibyo bintu biri mu bintu byamfashije kuko burya iyo ubona ko shyigikiwe bigaburira cyangwa se bifidinga
ikikurimo nawe ushaka gusohora ukavuga uti hari abantu banyitezeho ibintu runaka reka nkore neza kugira ngo ntazabatenguha nuko nguko ndatangiye ndakoze umwaka wa mbere wa kabiri nkajya nkunda gukorera kuri ku mihigo navuga ndashaka kuba ngeze kuri iki gihe runaka ndatangira nyuma y'umwaka umwe nibwo nahuye na new level turakomezanya nyuma y'imyaka ibiri ibintu bimwe na bimwe tubigeraho nyuma ku buryo hari igihe ubwo ndakubwira ibyo nakoze muri imyaka itanu nyine kugira ngo ubyumveho hari igihe nagiye muri interview barambaza ati se Ivan urifuza ngo gukora iki n'iki icyo gihe nafite indirimbo nk'ebyiri ndabwira nti gukora kuri album umunyamakuru umwe aterefona manager wanjye ati ariko peti wawe ngo afite ukuntu ngo ari kuvuga ibintu bitari sawa ngo urabona ngo ko ari gutekereza ngo umubwire urumva agabanya amarere urumva ewa ndamaze se bakubwiye ko nakoze iki gituma guhamagara ngo uri kuvuga ngo ibintu bya za album kandi ari bwo gitangira ndavuga na okay sinzongera kuvuga album niba bigira aho bibangamira ya ariko nyine nkakomeza mfite icyo cyerekezo kuko ngira ngo urabyibuka ko muri icyo gihe hari haciye igihe kinini kubera impinduka zagiye zibaho mu ruganda rwa muzika amalbum yasaga naho yacitse intege nkagira ngo ni nayo mpamvu ibyo bintu batishimiraga kubyumva simbizi ariko biraba bigenda neza kugeza uyu munsi album yararangiye yarabaye ngira ngo ni biri no mu mpamvu zatumye itinda kuko bundi album biragorana kuko imara imyaka ine igikorwa wenda yari ikwiye kuba yarahabaye hasigaye ibihe by'amakonseri ariko nanone biterwa n'ukuntu uruganda rukora urwo mu Rwanda rufite uburyo bwarwo rukoramo so nibyo ngibyo rero urumva iyo myaka itanu yose nari ndi mu kazi ndetse nshimira cyane n'abantu twabibanyemo ngira ngo wowe urananzi konseri ya mbere nakoze muri Mercoline ngira ngo niho twahuriye bwa okay si ubwo bwa mbere twari duhuye ariko nibwo bwa mbere niyo stage yanjye ya mbere wabonye unanyereka feedback kandi nyine ndabishima kuko biriya ni ibintu biba byaragize ikintu binshyiramo njyewe urumva bigatuma nkora kurushaho kuko ndi kubona abantu nifuzaga ko banshyigikira banyereka ko bashaka kunshyigikira nkavuga nti noneho reka mbahereze kabisa nkore cyane nsimbatenguye sasa rero Ivan ku itariki 27 z'ukwa gatatu wa ku itariki 5 ku itariki 27 z'ukwa gatanu 2015 itariki 27 z'ukwa gatanu 2015 habaye iki ngira ngo nibwo nasohoye indirimbo yitwa Majunda kuko urumva njyewe nakoze anniversaire ukwezi kwa kane indirimbo iri muri studio iri kurangira ngenda muri korari ninjye wari uyiyoboye ninjye wari umuyobozi w'amajwi ndababwira nti nahinduye imirimo ngiye kuva muri gutya dukora ngiye kwiga korari wabagamo n'abandi babiri hari ababizi njye ndabizi ariko hari okay nabaga muri group yitwa Kingdom of God Ministries ndabasuhuza cyane bose ndabakunda cyane n'ubu ngubu turacyabana ndacyari umunyamuryango kuko ndi umumambure fondateur wayo urumva ni ukuvuga ngo narababwiye nti ngiye mu murongo rimwe na rimwe utajya ukunda kumvikanwaho n'abantu ariko mumenye ko turi kumwe ku mutima ndacyabakunda ningira inspiration z'indirimbo runaka nzaza mbasangize n'ubundi ariko nyine mbabwira ko mpinduye imirimo so biraba ndagenda icyo gihe turarira twese nyine urumva yagutandukana ntabwo biba byoroshye
abantu twakuranye twatangiranye umurimo wari utangiye gukomera wakuze kuko ndibuka ko na nyuma yaho gato hari konseri nagiyemo turaririmbana kandi naratangiye ibyisi ariko kuko yari yabereye hanze ya Kigali nari ntaragerayo nk'umuhanzi uririmba ibyisi nk'uko babyita ndagenda turakora kuko bo ndashima ko bagize imyumvire okay nabyita imyumvire myiza ariko nanone bari banze bari babizi ko nyuma yuko ari akazi nta kindi kintu kitangaje kibyihishe inyuma kwa gusa hakaba abandi batabyiyumvisha bavuga ati iva ugiye mu miziki ubu tuzajya tukubona tukwihishe tugutinye kuko nyine babumva ko araba babaga bumva ko iby'umurimo w'Imana n'ibyo mu isi ni ibintu bitari ni gutya ni plus infinite na mwere infinite nta byahurira cyangwa se ari parallel urumva ariko nyine hamwe n'igihe bigenda bicamo ubwo rero rumbajije cyabaye ku itariki ya 27 nibwo nasohoye indirimbo yanjye ya mbere ariko ubwo urumva hagati aho ngaho ibyari byabaye naye nagiye gusezera naye ndi muri studio bari kunkubita icyo bise abaga bambwira ukuntu niba nshaka kuba umuhanzi hari ibintu ngomba kumenya hari ibintu bimwe na bimwe bigomba kuba gutya ya gukunda umuziki kwa Ivan Bravane yabitangiye akiri mutoya ku myaka ibiri gusa y'amavuko yakunze kuvuga yuko yari yaratangiye guca amarenga yuko azavamo umuhanzi ukomeye mu muziki icyo gihe mukuru we yari yaramuguriye piano y'abana yifashishaga gukina nayo angaha yanahamije yuko ariho yakuye urukundo rw'umuziki amashuri abanza yayigiye igikondo ahitwa Le Petit Prince ayisumbuye ayigira muri Ami des Enfants na La Colombière kaminuza yayigiye muri kaminuza y'u Rwanda muri CBE Gikondo Campus yize ibijyanye n'ubucuruzi itumatumanaho n'ikoranabuhanga Business Information and Technology ndabizi kwinjira mu muziki bwa mbere biba ari urugamba rukomeye cyane wigeze kumbwira ngo sinzi irushanwa watsindiye sinzi nimero umwe wayavanye yarashize kera ariya natsindiye mfite imyaka 14 byagenze gute ariya natsindiye mfite imyaka 14 niga muri secondaire icyo gihe nabwo kugira ngo numve ndumugabo mu rugo ndabwira nti ndashaka kwishyirira ibihembwe bibiri ku ishuri byibutsa abantu hari abatarabisomye urumva hari irushanwa nagiyemo muri 2009 nari mfite imyaka 14 turijyamo ryaberaga muri expo icyo gihe no kugira ngo nabyemere neza nibwo naririmbye bwa mbere imbere y'abantu maze kurimba ku nshuro ya mbere njya ku ruhande ndarira navuga ati karabaye ndarira yumva itekereje ndabaze uriye umuntu abarizwa n'iki ariko narizwaga nuko urabona ko icyo bita kuba nervous hanyuma ibana ndi yaranje ndaririmba ndabirangiza ariko kubera ukuntu mbonye n'abantu mbese mbikoze uko nabishakaga ariko still umutima waravuye aho ugomba kuburito waravuye mu gitereko cyawo nuko njya ku ruhande ndarira n'iki hanyuma nabo bararirimbaga bakarira gutyo gitangira we mbona n'ubakirira rimwe na rimwe iyo agira amarangamutima ni sawa n'umu artiste uri kumva icyo nari mvuze ubwo ngubwo ayo marushanwa turayakoze tuva ku majonjoro y'abantu 2007 ngira ngo nabahamagaye kuko byahereye muri telefone wahamagara kuri telefone ukaririmba noneho izo nimero bakaza zihamagara ku bantu bumva bapashije babantuza baraduhamagara tujya muri expo turi 70 icyo gihe naho uriyo n'abasaza bavuye za Cyangugu baje kuririmba baje guhatanira haje hari amafaranga afatika icyo gihe ni umugabo witwa Mark n'ubu ngubu iyo duhuye ndambwira manager VP kuko niwe wari wateguye iryo rushanwa kandi iryo rushanwa niryo navuga ryakoze ikintu bita triggering ntuza kwiyumvamo ko nshobora kuririmba nari naravuye muri korari nyuma yaho mpita nyisubiramo urumva
nyuma yaho gatoya nibwo twaje no gukora ya group nakubwiye. I mean ni byari ibintu bifite aho byagiye biva, urumva ndikubwiramo aba bantu bose. Mark tukoze irushanwa ndagiye ndatsinze, Bakti yarari muri mu bajaji yarari mu bajaji Bakti yari umuraperi icyo gihe yari star yabikoraga neza cyane. Yari judge we n'abandi bantu nka batatu. Mbaye wa kabiri ndu mwana ari nge muhungu nge nyine abandi bose ari abakobwa, kuko indirimbo twasoragamo yari umukobwa ariko nange akajwi nari mfite kaba kabakobwa. Urumva kaba kabakobwa gatoya nyine ngira ngo karanamfashije. Ubwo ngubwo inde muntu aho ngaho wundi w'umupersonality uzwi wari uri involved muri icyo gikorwa, Kamishi yankoreje interview ku kiganiro bitaga Staffora. Yes, urakoze. Ati rero yari mu bana batsindiye amafaranga ya kuko urumva iyo company ya telecommunication yari ifite ukuntu ikorana n'icyo kiganiro wenda muri promotion yabyo. Icyo gihe mbona Kamishi byari ibintu bya atari, nawe ndamushimira by the way kuko yanganirije neza. Ufite urumva hari abantu bagiye bakubangiraho impact bikamfasha, uzi undi muntu buriya wangiza impact mukubwire umuntu bita Eric Sendere. Ndeka Sendere hit ntabyazi ntabyo nigeze amubwira, ariko byari byose buriya ashobora kuza kubibona. Twigeze guhurira muri studio nkiri kubigerageza ntaranadesida kuko buriya mbere yo kudesida kuri ya myaka 20 urabanza ukagira uryo bya muri rero nande na Sendere hari kuri muri studio ari muri studio bita Super Level. Uri kumva duhuriye ebana mu bantu bose nahasanze, kuko urumva Super Level yari igezweho hari harimo abastari benshi kandi bose narababonye icyo gihe. Sendere wenyine arambwira ati kuraje hit turamusohoje cyane. Urumva sha kabisa Eric Sendere wa Sendere ya Imana imumugisha. Ivan Buravan wakuranye inzozi zo kuba umukinnyi wa ruhago avuga yuko umuziki waje kumira burundu umupira w'amaguru, bityo aho ngaho niho haganishije ubuzima bwe. Mu 2009 ubwo yari yujuje imyaka 14 y'amavuko, Ivan Buravan yitabiriye irushanwa ry'ikigo cya Rwandatel kifuzaga abanyempano bashobora gukora indirimbo y'icyo kigo. Icyo gihe yitwaye neza mu guhatana abo wa kabiri, yahembwe miliyoni 1,500,000 by'u Rwanda. Ahita abona yuko ikintu cyamutunga ari umuziki aho kuba ruhago nk'uko yari yarakuze abitekereza. Ejo bundi nari kumwe na Toto Masamba twarimo tuganira, ambaza niba mfite ikivugo buri cyo mvuga ariko ambwira ko yaguhaye ikivugo. Iki okay, mfite ikivugo kirekireho gato. Rero mu kivugo mfitemo harimo izina rya sogokuru wanjye, nawe afite icyo kivugo yampaye n'icyo uwo musogokuru wari sinigeze hajya kubikubwira. Umutware w'indashyikirwa uwajyanye n'indashyikirwa zo muri 58 mu Bubiligi yarindi yitwaga Sainzo Garutu w'ishyanga. Masamba nakubwira ya nkuru y'abahungu ajya aririmba uzamwumvamo. Azavuga ngo Sainzo Garutu w'ishyanga araturikana, urumva, ashoza munyezami nkumburwa, azakubwira abantu benshi mbese yagiye mbere atangira kubwira izindi ntore ati mwatake 442. Ntabwo mwumvise amakuru yabayeyo, harahiye barafashe muri abahungu. Rero muri ibyo byo ntago nagaje twabivuganye inkuru y'abahungu uko yagenze muri 50 indo ikubwiye inkuru y'abahungu. Rero numvise ushobora kuba ishishikaje gute ni ofete ni ikintu cyahaye ishema u Rwanda muri 58 urumva.
ubwo hari habayeho exposition ya bari habayeho kwa inauguration sinzi niba bizi mu bubirigi haba iki ikintu gifite ibibule cy'ikiwanda harya bakita ngo iki bayita atomium atomium nibwo yabaye launch muri 1958 rero bari kuye launchinga bahamagaye abantu bo ku isi yose haba exposition muri exposition rero hanabamo ku expose ama culture ibihugu byaje ari kumva aho rero niho hari hari n'indashyikirwa z'u Rwanda izo ndashyikirwa z'u Rwanda ni nk'iki we bifata nk'ikipe y'igihugu hanyuma wasaye inzoga nkubwira umufate nka captain just niwe waruyoboye indashyikirwa yego yego kuko urumva no mu kivugo icyo ngicyo masamba ahora kubwira yigishijwe na sentore rwagiriza nibwo avuga mu story yose sinzi niba warayize kwivuga kundusha sinayikubwira njyewe nabi nimuganire uzambwira ayikubwire akubwire the a a z mu kivugo ni uburyo bumeze nko kuvuga inkuru uko byagenze twaragiye tugerayo tugezeyo bakitubona barikanga bati aba bantu ko bafite amacumu n'ingabo barabimeze bite nibwo rero hahitazamo iryo zina nakubwiraga saa inzoga rutu y'ishyanga araturikana ashoza manyezami nkumburwa abavugaga ko barutishingwa abantu bose abavugamo bari bari muri iyo ngamba ati nimukandagira icyuma twike hano hantu hashya ni irihe somo wahakuye kugira ngo abantu bakomeze basapotinge uyu muryango ya ikintu navuga ni uko icya mbere twabanza tugashimira abantu cyane kwanza bitanze kugira ngo ibi byose bibe bigezweho noneho nkavuga ni noneho birenge hano kuko urabona deja uko byari bimeze mbere habayeho kure monta moral sibyo na dudubwe yabimbwiye ati ukuntu byari bimeze ubu ngubu hiyongereye icyizere gikomeye cyane navuga nti ibyabaye ni byiza bizafasha muri besoin zihari ubu ngubu ariko still ni ibintu bikeneye ko dukomeza kubana nabo kuko nanone ntabwo byaba ari byiza tuje tukamera nk'umurabyo tukahita twongera tukagenda rero nsabe abantu bafite n'ubundi uwo mutima wo kwitanga bakomeze kuko ni ikintu cyiza cyane ni ikintu cyiza ntekereza ko umuntu akeneye undi kugira ngo amere neza yumve yishimye hari nk'umuntu twasanze hano avuye Rusizi ni ikintu gikomeye cyane nasanze ari kuganira na Dudu tugera hano atumaje isaha yagereye ahanga arambwira ati yateze ya saa kumi z'ijoro saa kumi z'ijoro njyewe nibwo nari ntashye mvuye muri studio ni ukuvuga ngo ayo masaha nari ntahiye we yari asiteze imodoka aje nubwo twaje guhurira ahangaha kuko nanjye naryamye akanya gato ndavugana ariko uwo mutima tuwushishikariza abandi benshi hamwe bagende dukomeze duterane nkunga ubu ngubu dufite intebe twicayemo ntabwo nzi uwaziguze ariko ndabizi neza ko ari umunyarwanda ufite umutima mwiza na Dudu byamushimishe nasanze bari kureba ikiganiro cya gospel mbese ni ibintu byiza cyane hano twagize inyota baduha amazi turanywa urumva navuga nti ibyo byose bikwereka ubufatanye icyo gukora uzi indirimbo baremba ngo ariko ndaririmbira ntacyo tangira ntakibazo indirimbo baremba ngo I have a malaika, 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 fie, malaika. Yeah, young yo, what are you miss? Nah, I am so chan. Ariko iyo nitaranya na bofu imbafite umutekano.